mu buzima busanzwe. Buriza Boniface yari umubyeyi wakundaga umuryango we, n'igihe yari umunyepolitiki yafataga umwanya wo kwicarana natwe akatuganiriza, agakina natwe kandi agakurikira n'amashuri yacu. Yari yarize iby'indimi ariko yari azi n'imibare cyane, nayo akayitwigisha. Njyewe imibare sinayikundaga, bikamubabaza. Nyuma naje kumenya imibare cyane yarigendeye, birambabaza kuko ntashoboye kubimwereka. Yakundaga gukora, yakoze muri minisiteri zinyuranye, akanigisha muri kaminuza. Gukunda gukora niho nabivanye. Yakundaga kwigisha. Mu minsi ya nyuma yigishaga muri kaminuza, yari umuntu wakunda guseka cyane no gusetsa. Igikwende cyenda cyacyumva mu mutwe wanjye, kandi n'abari bamuzi nibyo batubwira. Igitwenge cye ntikibagirana. Yari umuntu wabanaga n'abantu bose atitaye ku by'amoko n'uturere. Kuri we icyangombwa ni uko Umunyarwanda yari Umunyarwanda. Yakoranye n'abantu benshi kandi yigije n'abantu benshi muri kaminuza. Abo bose bashobora kubihamya. Yari afite inshuti zivuye mu turere twinshi tw'u Rwanda. Abari Abatutsi abenshi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ariko hari n'abarokotse babayeho neza. Buriza Boniface ari umuntu ukunda ukuri kuva akiri muto. Niyo mpamvu yanyise ubukuri, kandi yarambyaye afite imyaka 26. Icyo gihe nta politiki yakoraga, yarakiga. Yangaga ivanguramoko n'amacakubiri mu Banyarwanda. Yashakaga ko Abanyarwanda bose bakubakira hamwe urwababyaye, bakaruhesha agaciro n'ishema. Ibyo byose nibyo byatumye ajya muri politiki, kuko yashakaga ubumwe bw'Abanyarwanda. Kugira nawe yemera kuba minisitiri wari ushinzwe amasezerano y'amahoro yarusha na FPR Inkotanyi. Ayo masezerano yayitayeho by'umwihariko, kuko yari azi ko inshingano zayo zarimo gusangira ubutegetsi bw'Abanyarwanda b'ingeri zose, barimo Abanyarwanda bari barahejejwe hanze n'ubutegetsi bubi. Ikibabaje ni uko ubutegetsi bubi bwa Perezida Habyarimana bwamutoteje, buvuga ko ayo masezerano ari ibipapuro. Perezida Habyarimana yari yaravuze ko atazashyira umukono kuri ayo masezerano yitaga yangura inzira. Niyo mpamvu Ngurinzira Boniface yageze akegura muri guverinoma kugira ngo ayo masezerano y'Abanyarwanda bose, abo mu gihugu n'abo hanze bashaka gutaha, ashyirweho umukono. Icyo nakongeraho kuri ibyo ni uko umubyeyi wacu Ngurinzira Boniface yatotejwe cyane n'ubwo butegetsi bubi n'amashyaka n'ibinyamakuru byari bifite ingengabitekerezo za Jenoside. Nk'urugero natanga ni uko mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 yari yarahanaguwe muri komine yavukagamo. Umuryango wacu ntaho wabarizwaga. Urundi rugero natanga ni uko hari abantu bahamagaraga kuri telefone yo mu rugo bakivuyemo kandi bijyanye. Mushiki wanjye uje neza Marie Yolanda agiye kuba ubuhamya ku byatubaye muri Eto Kicukiro. Murakoze. Murakoze. Nitwa Marie Yolanda Ngurinzira uje neza, nkaba ndi umuhererezi mu bana ba Boniface Ngurinzira. Nari mfite imyaka 13 mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndababwira ubuhamya bw'inzira y'umusaraba twanyuzemo hariya muri Eto Kicukiro, turi kumwe n'umubyeyi wacu kugeza yishwe tariki ya 11 Mata 1994. Indege y'uwari perezida ihanurwa ntabwo twasinziriye, ariko mu rugo iwacu twari turinzwe n'abasirikare b'ababirigi ba Minwari
twizeye yuko barakomeza kuturinda. Ike benshi bamwe banashyinguwe hano nabo bari barinzwe n'abasirikare ba Minuar. Muri iryo joro papa yavuganye n'abantu benshi kuri telefone, noneho no mu rukerera ko n'abanyepolitike bamwe batangiye kwicwa. Twagiye twumva umusirikare w'umubiligi umwe akomanze cyane ku rujya aho twari dutuye. Mugomba kuva hano, tugiye kuhabavana, tugiye tubajyana ahantu turashobora kubungabunga umutekano wanyu. Ubwo badushyize mu gikamyo cyabo badutwikira ihema, nuko baratworosa turagenda. Mu by'ukuri twaje kumenya aho batujyanye, tuhageze ntabwo twari tuzi ko batujyanye muri eto Kicukiro. Ubwo turahagera twari tuhazi kubera ko mama wacu yari yarahigishije muri sogonderi, kandi twari twahumviye misa ya Pasika tariki ya 3 Mata 1994. Ntabwo twahasibaga misa kubera ko twari dutuye hariya hafi ya Sonatube, keretse iyo twabaga twaburiwe ko hari interahamwe ziri mu muhanda, kubera ko hariya Kicukiro na za Gatenga na za Centre habaga interahamwe nyinshi. Aho twari turi muri eto, njye nk'umwana, ibiganiro papa wacu yagiranye n'ababirigi abasaba kuduhunza, nari muto cyane ntabwo nabikurikiranye, naje kubimenya maze gukura. Ariko mu byo bavuganye yabonye ababirigi banze kuduhungisha nk'uko bari bari guhungisha abandi banyamahanga, aza noneho kubisaba Abafaransa yitwaga Amahirisi. Abo Bafaransa baje kubyemera, ariko ababirigi babitambika imbere baravuga bati, uyu mugabo ni mu muhunza, turagira ibibazo by'umutekano. Abafaransa nabo bageze aho barabireka. Ubwo rero aho ngaho muri eto ya Kicukiro tariki ya 11 Mata 1994, twagiye tubona abasirikare ba Minuar baragiye. Abantu benshi barimo mama wacu bagerageza kujya gutangira ibikamyo. Bagombye abasirikare b'Imana bagombye kurasa hejuru kugira ngo batatanye abo bantu, bakunde batureke, badusige mu menyo y'abicanyi bagenda. Ubwo rero bamaze kugenda, abantu barumiwe, papa aganira n'abari bahari, abenshi bari banaziranye kubera ko bari barakoranye na mama aho ngaho muri eto, ababwira ko we yumva twatatana tukanyura inzira zitandukanye, uzarokoka akaba ari inkuru. Twari dufite ubwoba, inzara n'inyota, intaramwe zari nyinshi zikikije eto, ariko papa aravuga ngo aragiye adusaba kumukurikira. Ubwo twanyuze inyuma ya eto, hari amashyamba inyuma ya eto, ubwo turagenda tunyuramo dukomereza ahantu hari hari urutoki, twagerageza kunyura mu bihuru kugira ngo tudahura na bariyeri. Aho rero hari urutoki twaje kubona umuntu umwe wari interahamwe, turikanga tugira ubwoba, dushatse kwiruka avuza ifirimbi batugaho ari nka 30. Ubwo badutegetse kwinjira mu gipangu cyaraho, turahinjira turicara turategereza. Ibyo naje kumenya nuko mu gihe twaraho twicaye dutegereje, abicanyi ba Kicukiro, Gatenga, Kagarama, hariya kuri Centre bose bakomangiranye bati ngo inzira yafashwe. Ubwo abasirikare baje kuhaza bamubaza amazina ye, abanza kuvuga izina ry'iri Kristu, aravuga ati nitwa Boniface. Baramubaza bati se witwa Boniface nde, aravuga ati nitwa Boniface ngura inzira. Baramubwira bati aguruka tugende. Mu by'ukuri ano mateka niyo tuzi neza, uko yishwe naho bamushyize tugenda tuhumva, ariko kugeza na n'ubu ntabwo tuhazi. Ibyo twumva ni uko bamujyanye hariya ku Munyinya akicwa n'abasirikare ndetse n'interahamwe zo mu Gatenga tariki ya 11 Mata. Mu mateka nasomye yuko radio RTLM yishimiye urupfu rwe tariki ya 12 Mata 1994.
abasigaye natwe inzira y'umusaraba wacu ni ndende kubera ko amezi atatu ya jenoside yakorewe abatutsi twayamaze twihishe papa bamaze kumujyana tubonye natwe baragaruka kutwica turapfukama turasenga ntitwari tuzi niba natwe baradusiga niba natwe baragaruka kudufata turasenga tubona baraturetse bigeze nijoro hari umuntu waje aradukomanga ati muhaguruke tugende ubwo tuvaho ngaho ajya kuduhisha iwe ariko naho ntabwo twahamaze iminsi yagiye duhererekanya n'abandi bantu agenda babaza ati mwahishe bano bantu mwatubabariye aho ngaho ku Kicukiro bakagerageza kuduhisha mu mazu tutanyuze ku mabariyeri umudamu nibuka waduhishe hari umudamu witwaga Gloria yari umudamu w'umupfakazi ufite abana babiri ubwo nawe baramukomangiye bati mu by'ukuri yaratubonye tuhageze aratumenya ubu nahise afata nk'imyaka ijana abonye yuko ari twebwe ari umuryango wa Ngurinzira afite ubwoba ko bazatwicirayo ariko abikorana ubutwari ntiyatwirukana yadufashe neza akajya naducungira no ku muhanda iyo babaga bari gusaka yarazaga akatubwira twaje kuva iwe interahamwe zihaciye zamututse cyane ziramubwira ngo niziza zikamusangana inyenzi ziramwicana n'abana be ubwo rero yaradutakambiye yumvishe ko baramwicana n'abana be aratubwira ati mureke nimuve hano mugende mwinjire muri kiriya gipangu dore barangije kubasaka hariya ntacyo babatwara ubwo muri icyo gihe cyose hari n'umwana witwa Davide wari waraje kudusura mu rugo jenoside yakorewe abatutsi itangira gihari ubwo mama yaje guhura na mumu nawe amuha umwana aramubwira ati fatira uyu mwana batazamunyicana ugende uhunge uve mu mujyi wa Kigali wenda uzarokoka Davide yaje kwicwa yicanwa n'uwo murumuna wa mama n'abandi bana babiri papa wa Davide yitwaga mwumva neza Medard nawe yarishwe azira ko yavutse ari umututsi yakoraga muri ambasade y'abanyamerika abo nabo bashoboraga kumutekereza bagenda bagashaka uko bamukiza ariko ntabyo bakoze ubwo twarakomeje tubaho muri ubwo buzima ku Kicukiro mu mpera z'ukwezi kwa kane twaje kubona umugiraneza aradufasha atugeza hariya kuri Sainte Famille mu babikira babakarikuta ariko rero tugomba gutandukana na musaza wacu kuko bari bavuze ko bikomeye guhisha abana b'abahungu atwemerera twebwe njyewe na mama na bakuru banjye babiri ko ari twebwe twajyayo ubwo uyu musaza wacu Cyrilo nawe akomeza inzira y'umusaraba we wenyine twabaye aho mubikira mu buzima bubi abana b'impinja bafite ababyeyi bishwe barira umugiraneza yabumva akaza akabaha abo babikira ariko hari indwara nyinshi abana benshi bapfa ari benshi rimwe na rimwe iyo abakobwa bahakoraga bashyiraga mu radiyo twumvaga ukuntu radiyo ya RTLM yashinyaguriraga abatutsi bari barimo kwicwa ikanashinyagurira abanyapolitike bari barishwe mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu twari tugihari tukicaye tukihishe Kigali yari imeze nabi interahamwe zari zihari zari zimeze nk'abasazi inzoga n'ibiyobyabyenge bahembwaga zarabagize nk'abantu barindagiye ariko bagishaka kwica bagisaka bagihiga bakazaho turi tukihisha mu byumba cyangwa tukajya mu bana b'impfubyi tukabakira gutyo mu ntangiriro z'ukwezi kwa Nyakanga nibwo twasohotse mu mujyi wa Kigali twumva abantu bavuze bati inkotanyi zafashe Kigali bariyeri zirafunguye turavuga tuti tugende tugerageze gushaka musaza wacu twumvaga tutaramuvanyeho amaboko ubwo twaragiye ariko turafatwa dufatwa n'interahamwe icyo gihe zaradufashe ziradukubita ziranadufunga ntabwo njyewe navuga ahantu twari turi nari mutoya ntabwo nababwira igipande icyo ari cyo cya Kigali ubwo rero badufungiye aho ngaho baratubwira bati turabica mu rukerera
ubwo turicara aho ngaho dore ko bari basigaye bica nk'akazi y'ijoro ryagwaga barekeragaho kwica bakongera bagatangira kwica mu gitondo twaje gukizwa n'amasasu nk'uko izo nterahamwe zumvishe yuko inkotanyi ziri kwinjira mu mujyi wa Kigali baduta aho ngaho baragenda ubwo rero twaje gusohoka muri ako kazu nanone turadandabirana dukomeza urugendo inzira yabaye ndende kugira ngo tubashe kuva mu Rwanda abanze kudufasha ni benshi hari nabihaye imana twagiye tugana bakanga kudufasha batuziza yuko papa wacu ari nguri nzira kandi barihaye imana ariko ari nabadufashije nk'abagira neza bagenda badufasha tugenda tugera aho twambuka umupaka twabambukiye Goma ubu rero ngaruke ku mateka ya musaza wacu tuba twarasize inyuma uko ibyo byagenze Cyril yaje kuva ku Kicukiro agera igitarama n'amaguru ataza aho ajya agenda yihisha yishwe aho ku gitarama n'umudamu wari ufite ibyumba yakodeshaga abanyeshuri umudamu ntabwo tuzi izina rye niba kiriho ngo tuzamushimire aho ngaho rero hari umuryango twari tuziranye wumvishe ko Cyril yihishe muri ibyo bice ubwo waraje uramufasha ukajya umubwira yuko uzamufasha guhunga akenshi uwo muryango kugira ngo bamufashishe kuri bariyeri barigomwaga bakariha kugira ngo Cyril aterekane indangamuntu ye yari yanditsemo ko papa we yitwa Ngurinzira Boniface ubwo rero aho twajyaga tukari twaramuhebye ariko rero natwe abantu bashakaga kutwambutsa twageze ku Gisenyi umuntu umwe aratubwira ati nza ahantu umusaza wanyu yihishe ni hano hafi turavuga turatubeshye aravuga ati nibyo koko aragenda aramushakisha cyakoze no kumubona ntabwo byamworoheye ariko ageze aramubona araza baraduhuza ubwo nibwo kwambuka umupaka turagenda tugera Goma turara ahantu mu muryango tutazi warukirinye cyane bakasa n'abatwirukana ariko tukabyirengagiza kuko ntaho twari dufite tujye mama wacu yaje kumva yuko hari misiyo y'abafaransira aho ngaho yitwaga icyo gihe misiyo turikwaze aragenda aratujyana arababwira ati ni muntu abare ndi umupfakazi wa nguri nzira ndi kumwe n'abana banjye nimutantabara abicanyi bazadusanga hano batwica baramwirukana baramubwira bati nta cyemeza ko ari mwebwe ariko mama aravuga ati ndatashye tuzagaruka ejo ubwo rero twagannye n'abapadiri bari baraho ngaho ariko nabo ntiyagira icyo batumarira baratwirukana banga kudufasha ubwo twabonye bigenze gutyo mama wacu arongera aradufata aratubwira ati tujye kureba nanone bari abafaransa badusize rimwe mureto kuki ubu ngubu batadufasha kandi dushonje dufite inzara dufite inyota tunarwaye ati mureke tugende nibanga kudufasha turaryama mu muhanda kubera ko ntabwo dukuntu tuzava hano ubwo rero twasubiyeyo tugezeho barongera batubwira yuko ibyo turi kuvuga nta gihamya tubifitiye ariko turategereza nyuma yaho hari umuntu waje kuza w'umufaransa kwa kundi mu masezerano mu mishyikirano hari ukuntu ibihugu byoherezaga abantu bo kuza kureba imishyikirano uwo mu Faransa aravuga ati reka njye kubareba kubera yuko nguri nzira nari muzi twahuriraga mu masezerano ya Arusha mu mishyikirano ya Arusha ubwo rero yaratubonye areba Cyril araturika ararira aravuga ati uyu mwana asa na papa we nta kindi kimenyetso tubafasha nari muzi naramubonye tugomba kubavana hano kubera yuko nahunde barahabicira icyo gihe rero nibwo batubajije batese murashaka kujya he mama wacu kuko yari yarize mu Bubiligi ahafite impamyabushobozi aravuga ati numva najya mu Bubiligi kuko mpafite impamyabushobozi niho nakora nkatunga abantu bana ubwo rero Cyril uyu mureba gusa na papa kwe kubakura dukijije nyuma y'amezi atatu duhigwa n'abicanyi batuziza kugira umubyeyi wabwiza gukuri
ngibi ibyo twaboneye muri uru Rwanda rw'icyo gihe kubera ubutegetsi bubi bwari bwarimitse urwango nguko uko twabayeho mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikitubabaza ubu ngubu ni uko abo badukijije baje gukiza n'abicanyi babahunze ubutabera. Tariki ya 15 Nyakanga nibwo twageze mu Bubiligi tuhasaba ubuhungiro. Twari batoya ariko mama wacu akomeza gushakisha impamvu umuryango mpuzamahanga wadutereranye ukadusiga mu menyo y'abicanyi n'abatutsi barenga 300,000 muri eto Kicukiro bakabizira. Twaje gufata icyemezo cyo kurega leta y'Ububiligi muri 2004 hashize imyaka 10 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye. Turega n'abasirikare 3 b'Ababiligi bari bayoboye Minuari intahangaha. Twabareze dufatanyije na bamwe mu barokotse iyicwa ry'Abatutsi ryabereye hano hepfo Nyanza ya Kicukiro. Twareze leta y'Ababiligi kuba yarafashe icyemezo cyo kuvana abasirikare bayo mu ngabo za Minuari, gutaha kwabo bigahubukare Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuba baragiye byahaye urubuga abakoraga Jenoside yakorewe Abatutsi kurushaho bakora ibyaha bakoraga bumva nta haniro rizabaho. Twayireza icyaha cyo kuvangura bahungisha abanyamahanga abanyarwanda bahigwaga icyo gihe barabatererana. Twabareze gutererana Abatutsi bari bahungiye muri eto Kicukiro bazi nkana ko bazicwa nibagenda. Twabareze icyaha cyo kugabira abicanyi umubyeyi wacu Boniface Ngurinzira kuko bamuvanye iwe hamwe n'umuryango we baduta ahantu twari dukikijwe n'interahamwe. Twareze kandi abasirikare 3 kuba baremeye amabwiriza yo kugenda bigatuma hakorwa ibyaha ndengakamere kandi amategeko ya gisirikare mu by'ukuri abibuza. Mu rukiko rw'ibanze twatsinze leta y'Ububiligi ku cyaha cy'uko ingabo za Minuari zadusize kuko yari yatanze amabwiriza yuko abasirikare ba Minuari b'Ababiligi barimo bataha. Leta y'Ububiligi yahise ijurira urubanza rusubikwa imyaka 6. Mu rukiko rw'ubujurire ubwo hari hamaze gushira imyaka 14 mu 2018 twaje gutsindwa. Twumva n'ubundi abo turega ari nabo twaregeraga turekeraho kuburana n'Ububiligi. Twafashe ubwo cyemezo cyo kutajurira ntabwo twari twizeye ubutabera ariko kandi twumva urugamba rw'amateka tutararutsinzwe kuko twashoboye gukurikirana abadutaye. Aho badutaye kiriya gihe cya eto Kicukiro akarengane twari turimo ntabwo twumvaga yuko tuzabasha kugera mu Bubiligi tukabarega mu kinko bakagomba kuzitaba no kwisobanura. Mbere yo gusoza nagira ngo mbabwire gatoya papa nk'umubyeyi. Papa yari inshuti yanjye cyane, nk'umuhererezi nakundaga kumukurikira mubwira utuntu twinshi cyane. Akenshi yarambwiraga ngo ntangire inkuru nshya ntararangiza iyo namubwiye mbere, akambwira ati ujye usoza inkuru utangire iyindi. Papa yanyigishije indimi Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiye yari yambwiye atumaze kumenya Igifaransa atubungiye kukwigisha Icyongereza. Ubu ngubu ni nayo mpamvu aho mba mu Bubiligi nakoze uko nshoboye kugira ngo nkomeze kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda nubwo navuye mu Rwanda nkiri muto. Iyo mbasha kumwereka ko nabaye n'umwanditsi nkeka ko yari kubikunda. Hari igihe nashwanaga na papa kuko numvaga icyo musabye cyose yakinyemerera. Hari igihe namusabwaga nk'uruhushya rwo kujya ahantu akarunyima kubera impamvu zinyuranye inyinshi zari z'umutekano mu myaka ya nyuma nkarira. Akambwira ati Yolanda ugomba kumenya ko iyo usabye uruhushya uruhabwa cyangwa se bakarukwima. Ibyo rero byantuje kumenya kubaha abandi mu buzima busanzwe nubwo hari icyo baba banyangiye. Uko yahanganye n'ubutegetsi bubi byanyigishije ko uburenganzira bwanjye n'ubw'abandi ari ibintu bitagomba kwibasirwa kabiswe niyo ubikora yaba yibwira ko akurusha imbaraga. Papa yari umukozi
ibyo byanyigishije gukunda umurimo kugira ngo niteze imbere. Papa yishwe afite imyaka 43, iyo myaka ni njyewe muhererezo uyifite uyu munsi. Ndamushimira kuba yarambereye umubyeyi mwiza igihe gito namugize. Papa warakoze cyane, ikivi cyawe nzacyusa. Ubu rero ijambo ngiye kuriha mukuru wanjye Olivia Ngurinzira Isabo abaho ubuhamya bw'uko twabayeho tugeze mu Bubiligi n'uko tumeze ubu ngubu. Nitwa Olivia Isabo Ngurinzira, ndi umwana wa gatatu wa Boniface Ngurinzira. Nari mfite imyaka 16 ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiye muri 1994. Twageze mu Bubiligi itariki ya 15 Nyakanga tunaniwe kandi dufite ibikomere ku mubiri no ku mutima. Twumva isi yatuguyeho. Dufite agahinda ko twavuye mu gihugu cyacu, ko twabuze umubyeyi wacu, mbese kubura ibyo twari tuzi byose, dutangira bundi bushya. Imibereho yacu irahinduka, iminsi iba miremire, tukumva ubuzima ntacyo dufitiye ukiduhishiye cyiza. Kuba impunzi bituma twumva impamvu papa yaharaniye ko abanyarwanda bose bamaze imyaka 30 barahejwe bataha mu gihugu. Binyibutsa ukuntu umukuru wa MRND utarashakaga amasezerano y'amahoro ya Arusha yavuze ko papa afinda amahoro. Papa amusubiza ko abanyarwanda bazahitamo ufindafinda amahoro ko findafinda intambara. Mu Bubiligi twacumbitse ku nshuti z'abazungu bakoranye na papa no mu bapadiri bera. Bagenda basiba inshuti zabo niba baducumbikira. Hagati aho mama ashaka akazi kugira ngo abashe kudutunga. Anatubwira ko ku itariki ya mbere Nzera tuzasubira ku ishuri. Nzeri, turumirwa. Binyibutsa ko papa yakundaga kutwigisha. Umunsi umwe papa yampaye imyitozo y'imibare, nyikora vuga kubera ko nari mfite izindi gahunda. Harimo gusura inshuti, ariko kuri papa byari ukuzerera. Arankosora maze arampamagara. Olivia, wize? Mubwira ko nagerageje. Ambwira ko umwuga wanjye ari ukwiga, ibyo kugerageza ari ibya mayibobo. Aranganiriza, ambaza icyo nifuza gukora maze gukura. Nibwo bwa mbere ntari ntekereje ko nzakura ngakora, mbega nkibeshaho. Uko kuganira kwamfashije gushishikarira amashuri. Twese twize amashuri turayarangiza, ariko kuba mu gihugu kitari icyawe ntibyoroshye. Ntihabura ukwibutsa ko utari umwenegihugu gakondo. Papa yaduseye turi abana bane, twese twararokotse na mama. Ntabwo yagize amahirwe yo kumenya abuzukuru be batandatu. Tubayeho neza. Nta rwango dufite mu mutima. Dukomeza umurage papa yadusigiye wo gukunda abantu bose uko bari, kwanga akarengane uko kari kose, guharanira ukuri no gukunda igihugu cyacu. Abuzukuru ba papa bazi amateka ye, kandi igikorwa cy'uyu munsi kizanakomeza kubibutsa umurage sekuru yabasigiye. Turazirikana imiryango y'abanyepolitike yishwe ikazima n'abarokotse bagasigara bonyine.
mbere yo guseza ndashimira abayobozi bakuru b'igihugu cyacu kubera imirimo bakoze kugira ngo iki gikorwa gishoboke. Dukomeze kwibuka twiyubaka kandi duharanire ubumwe bw'abanyarwanda bose. Murakoze.